Rabia amahembe ahigurwa andi icumu rishinga urwindi inkota ikurwa iyindi abazimu ibyo bagushyizemo ibyo baguterekereje ibyo bakoherereje byose nibigusohokemo nibikuvemo nibigusohokemo nibikuvemo bashya cana hano shawo we nyina w'umwana cana uvuga ati gini kwa gena amahembe namuvemo ibisazi bamwohereje n'intezi bimuvemo uwo mfite mama icyuriti cyiza cana gini kwa bashya mahembe yego rwanda icumu rishinga urwindi inkota ikurwa iyindi gini kwa gini Rabia fata aya mazi umukarabye hano mu mutwe yego wowe mukarabye vuba mu mutwe vuba vuga ati bimurimo byose nimwe musohokemo rekura cyane Rabia rekura mukarabye egerayo tangira mukarabye neza mukarabye musohokemo hano mukarabye Amerika shaitani kira dini bita shaitani kirureba iyo niyo yari yaramwifatiye yari yaramutwaye ubwenge akora amaze kwigarika mwana wanjye Jini kwa jini mahembe yigurwa andi icumu rishinga urwindi bashya abazimu bashya amagenda ashyira iterezanya bashya imandwa zishya ndabihagaritse ndabifunze mbifungiye mu ihembe ryanjye ndabifunze ngewe Dr. Mukasa Yes. Amakuru Meza. umugore fanta You want to buy me Fanta? umugurire fanta Yeah, she wanted to buy you Fanta. Yego. umugurire fanta Fanta. uretse baba Gura. Fanta. yihise Yo kunywa. bwoko ki coca orange story Orange. konje shyushye Konje. namaze kumutwika namuhagaritse namuciye intege ariko turacyahanganye kuko nawe afite imbaraga ntago yoroshye niyo mpamvu mwabonye umwanya wose narwanye nawe yatinze ubundi uriya muti wanjye iyo muhaye umuntu ndi buvure ahita yitsamura iyo birakunda iyo bitarakunda dushobora no kurwana iminsi 3 n'ubu ngubu byamurwaniyemo no mpamvu mubona yacitse intege byamuzengereje ntago byoroshye n'ubundi gusa namworohereje ariko uriya murozi afite imbaraga ntago birarangira bisaba uyu mwana kumukurikirana nkabaha umuti wo kumusiga w'amavuta nkamuha shayitwanikira nkabaha umuti wo gucana mu mbabura noneho ari amagini nkayirukana na ziriya ntezi bamwohereza ntagavuga ndamuvugisha iki barumbwe ndamuvugisha iki fata mikoro wowe ngango yino usanzwe umuvugisha nawe uza mama ndavuga finale Pasi. Pasi iki ni iki?
Ma, umwana wawe yararwaye ariko muganga tumuzanira umwana. Vugana na muganga. Muga nahageze ngewe ndi hano. Mfite ikibazo cy'umwana wanjye utari kuvuga ndashaka kumva hano avuze. Nasubiye no ku ishuri mama. Asubiye ku ishuri. Agafata indege akajya kwiga. Najye ku ishuri. Tabica. Muratwihanganira ntabwo biba byoroshye tuba dufite akazi kenshi ka buri munsi uko ntabwo biba bitworoheye pe waje hano mfite hano ndagufasha ariko ntabwo nabibagiwe mba niteguye kubafasha neza uyu mwana wanyu yitwa nde Bamwita Pasi. umwana wanyu amaze igihe kingana iki yarafashwe Musaza wanjye amaze igihe kirekire mama na papa bari baramwohereje mu birwa bya Murisa ariko bamuhamagara mama washobora kwicurangisha curangira ababyeyi ba sogokuru na ba sogokuruza washobora curanga yes curanga rabia ngo maze igihe kingana iki amaze imyaka 6 arwaye atiga kandi yaragiye no kwiga mu birwa bya Murisa. ibintu se bijya bimuvunagura amaguru akagenda atambamye yabaye nk'ikirema biba byagenze n'ubundi nta navuga nta nubwo nakora bya birozi byanyu biraje ubundi biraje bya bintu ujya ukora n'umugabo wawe umara n'umwana wawe biraje abarozi bose ndabahiga ndumahise sinkunda abantu bamukira yitsamura ibi birozi bibishitani wamushyizemo bifitemo imbaraga aho kwitsamura urumva ko arakora Katire kwa kunyitsa. Aba bazimu bafite imbaraga mu mbaruka. Imbaraga byadanje. Byakunda. Imbaraga mudapfa. Basha Jini kwa jini funga mwa basha soka daimonis imandwa zose nizisoka jini kwa jini amahembe ahiga urwanda icumi rishingo rw'indi nkoti kurwa iyindi afite imbaraga mu mbaraga umusaza wanjye meze ubwenge abazimu bafite imbaraga bangu umwegera umufate umuhanagure umufunga umunwa kuko bwabizima byose imbaraga umusaza wanjye nuko ameze amazembe karondozo ntabwo byoroshye iyo atitsamu yahomba nananiwe ntabwo muga tuvurira umwana Muga wagarutse gabo. garuka uvura umwana ntabwo ari yavuga kandi Pasi avuga icyongereza None so washyizemo imbaraga zawe. n'igihindi amahembe ahiga uruganda icumi rishingo rw'indi nkoti kurwa iyindi jini kwa jini rabia amahembe ahiga uruganda icumi rishingo rw'indi nkoti kurwa iyindi abazimu ibyo bagushyizemo ibyo baguterekereje ibyo bakoherereje byose
nibigusohokemo nibikuvemo nibigusohokemo nibikuvemo bashya cyane hano shawo we nyina w'umwana ngwino cyane wa gicucu cy'umugore wangaho ubundi uyu wamuzanya hano ubishaka cyangwa ntabwo wabishakaga cyane uvuga ati gini kwa gena mahembe namuvemo ibisazi bamwohereje n'inteze bimuvemo ngo mfite no sumama icyuriti cyiza cyane gine kwa bashya mahembe yego Rwanda icumu rishinzwe n'indi nkoti kurwiyindi gini kwa gini Rabi fata amazi umukarabye hano mu mutwe yego wowe mukarabye vuba mu mutwe vuba vuga ati bimurimo byose ni musohokemo rekura cyane berabe rekura mukarabye egerayo tangira mukarabye neza mukarabye musohokemo hano mukarabye mukomeze naze kumuteka byara krisima murekaze nibyo biri kumusora biri kumuvamo birimo biramuvamo mureka bireke bimusore komeza bisohoke hagarara bigusohokemo babiri yini kwa gena mahembe y'Rwanda icumu rishingo rw'irindi bashya Amerika shaitwanikira iyi dini bita shaitwanikira ureba iyi niyo yari yaramwifatiye yari yaramutwaye ubwenge ariko uramaze kwigarika mwana wanjye Jini kwa jini mahembe y'Rwanda icumu rishingo rw'irindi abazimu bashya amagenda shibiterezanya bashimandwa ndi Mukasa gasogokuru na sogokuruza bashya bikuvemo sha bashya jya kwa Rabi haguruka sha haguruka vuga haguruka vahangaha haguruka zini Rabi haguruka kumbaraga za Mukasa bashya Rabi mahembe y'Rwanda icumu rishingo rw'irindi inkota icumu ryanjye n'ingabo ya sogokuru na sogokuru haguruka hano haguruka sha haguruka ihembe rya Mukasa yaguhagurukije haguruka wivuge abazimu bashye nabagukuyemo izi neze za nyoko wanyu nizo sogokuruza nabikuyemo umwana wanjye Rabi gini kwa gini icumu rishingo rw'irindi inkota kurwiyindi ndabihagaritse ndabifungiye mu ihembe ryanjye ndabifunze ngewe Dr. Mukasa Rabi Yes. ntabwo yari yakiranga ariko mbonamo David. I am David. David kandi ntabwo tumuzi. Oya. uramubone wewe
ari kuvuga ariko David ntawe reka ibi birozi bifite imbaraga abantu banjye mutajya ngo biroroshye ibintu bamuteje bifite imbaraga mbabwiza ukuri oya nande ko umurozi yanze kwitsa afite imbaraga uyu murozi funga umunwa arumva Jini kwa jini rabia Dave, pass. Dave Ramos. Ego. Why? Ari. Dave no why? Dave. Uncle. Oh yeah. Dave. What is the name of mommy? Mommy. Yeah. David Mommy has gone. I know. What is the name of mommy? ibyamurushaga byamaze kumuvamo Dave kuko Dave atari kumuvamo It's mommy. It's mommy. wabikoze One? Dave Dave niwe wabikoze Name mami? Mukongomani bamurozeho Dave Never see you again. Never say again? niyo What do you watch? bamuroze n'umukongomani Dave What do you watch? Never say again? ariko n'ubundi ngomba kumushika nkamugaragaza I ariko know. umukongomani afite imbaraga niyo mpamvu uyu mwana wabonye kwitsamura ko byagoye bisaba rero hari imiti tugomba kubanza tukamuha tukamuvura ariko ubu ameze neza aravuga kandi ubuzima bwe burakomeza ariko ntabwo arabasha kugera standard namugisha ngiye naye yego ariko ameze neza Pass. yego ni mumwicaye Pass. mu ntebe nasi You look. Look. Okay. I'm looking here. ibyo se The light is now touching my eyes. imbaraga ndetse n'umurozi w'umukongomani It's my eyes. Eyes. Yeah, I'm feeling so painful. know. It is annoying from the light. Now my eyes are. I'm suffering. I'm out of my eyes. The light is now irritating my eyes. umuco urimo uramuvuruga uyu muco Buretse. Turn off the light. Gabanya akariro gake. Agatara gake. Okay. Pass. Okay. You I'm see. not smelling well. You see. Yeah, you look. No Not problem. smelling well. I just want to take a breath. I want to take a breath. Okay, pass. You sit here, no problem. You sit down here, chair, no problem. Just get me up. Okay, you come here. Okay, good. Okay, good. Thanks, brother. Wadufashije mami. Wadufashije ashaka kwicara. haguruka hano Okay. Okay. bino bintu rega byaramuzahashe Dave ni ariko na ngufu sana ariko sasa hivi imbaraga za Dave namaze kuzihagarika umwana ameze neza no mu gihe kibazo Dave ni wamukwiye aho ravuga nabuno ya ubu ngubu ameze neza gusa nyine byamukangaranije
kandi bimaze igihe byanamukangaranyije vurimo byamurwaniyemo ari byinshi buriya n'ubu buno numubwira ibintu nkakubwira ati ndevu tugiye guhangana ntabwo byoroshye ntabwo ari ibintu byo kuvuga ngo hano ni ukumworohereza ntabwo birangiye turamuraza ariko kuvuga aravuga yewe muramujyana kandi aragenda ameze neza anavuga kandi nge igisigaye ndamutsirika kiriho n'izindi mbaraga ariko ntako biraba none bisaba kubanza kwisiga umuti ngiye kumuha n'uwanywa nkaba gahunda yo kumutegura no kumutsirika amaze kurwana n'uriya muntu umwohereza ibintu ari we ndevu yego reka twumve ko yenda umusaza wanjye aba yavuze pasi mwiriwe I know. Pass. Rwanda. Yes. Pass. Yes. Why are you? I'm good. I'm good. Okay, why are you? See? Yes. See the right time in front of me. Gabanya itara gake. Why are you home? I'm waking up. Yeah? I'm waking up. I was sleeping. Yeah, why are you sleeping home? My home is sleeping here. No, you friend here, no friend here. I know my friends are now at school. They are studying. They are studying. No mu cyongereza ari kubivanga. Ese yamvugishije ubwira ngo vugisha tantine mu kinyarwanda bamve ko ari umugisha. Kandi bidashoboka. Mumbwirira ariko. Ndamubwira kandi mu gataravuga. Umukobwa wanjye nifashe. Fata uyu mwana umukarabye ari amazi nayo mu nyanja. Muhagurutse aho ngaho. No. You come here. I no touch me. You come. Yes. Good. Asi, Okay. you know Chinyarwanda? Alternating and not rem head. Yeah? Alternating. Water. Yeah. Passing. mukarabye no mu gihorihori no mu mutwe hose Mwiriwe pasi. byamuvuyemo kandi aramera neza Pasi. Yes. You know Chinyarwanda? Mwiriwe. Amakuru pasi. Ni meza. Mubwira uvugishe tantine. Amakuru. Pasi. Wamenye. Amakuru. Ntabwo mvuga ikinyarwanda mu cyongereza nacyo uzi. Tukuvugisha ikinyarwanda. Umeze Ikinyarwanda ni meza. ni meza. Rikundeba. Yego. Wamenye. Yego. Hano turi ni he pasi? Ni mu rugo. Oya mwihorere. Turi muri house. House. House ni. Ni mu Burayi mu nzu nyine. Ariko nta kibazo. Narayasha. Byose se byaza. Yimiki Pasi. What is this? This is an instrument. Instrument. Yeah. What is this? That is the camera. Camera. Of course. Yes. Speak something. Some? You want me to speak something? Yeah, what do you want? Yeah. What did you want? This is used when someone is just transferring the speech. Yakoze ni ukuri. Yeah. Yes. Amakuru. Mesa. Umugure Fanta. You want to buy me Fanta? Umugurire Fanta. Yeah, she want to buy you Fanta. Yego. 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 Okay, now. Umugurire
fanta fanta.